Ariko guys, njye hari ikintu njya nkomeza kwibaza pe, sibyo? Tujye tuvugisha ukuri. Reba nk'ubu ngubu, iyo ugiye ukabwira umuntu ngo uramukunda, sibyo? Ukagera ku ruhande ukabwira undi muntu ngo uramukunda, wagera ku ruhande nanone tuburangiwe nkunda akazuba kava, noneho izuba ryava ukaba umwe mu ba mbere bitwikira umutaka. Ubwo tutabeshyanye kuko uba wumva ukuri kwawe ari ukuhe? So ni ukuvuga ngo uravuga nti imvura ndayikunda, mba numva yagwa ikanyagira, ariko iyo iguye uba mu ba mbere bitwikira umutaka cyangwa se bashaka aho bajya kugama. Tujye tuvugisha ukuri. Ubu nk'ubu warangiza ukaza kumbwira ngo ndagukunda, ntabyizera nte mu gihe n'imvura igwa cyangwa izuba riva uvuga ngo urabikunda, ariko ukajya kubyihisha, ukajya kugama? Turi abantu benshi dukunda kuvuga ati nkunda imvura, ariko iyo iguye biranga ukajya kuyugama. Ubwo se uba uyikunze cyangwa uba uyanga? Ubu tujye dusobanukirwa tumenye ngo iki kintu ndagikunda cyangwa se sinyikunda, apana kwibeshya muri ubwo buryo pe. So guys, rero niyo mpamvu nkora nkubwira ngo niba uzi gukunda ikintu, sobanukirwa neza nimba ugikunda koko cyangwa se ari ya mikino imeze nk'iy'abana uba urimo. Niba ukunda ikintu uragikunda nyine, garagaza ko ugikunda, apana kubivuga ku munwa gusa. Urwo ngurwo si rwo rukundo guys. Niba ukunda umuntu bimwereke, nimba ukunda ikintu garagaza ko nyine ugikunda, apana kubivuga mu magambo gusa. Ntabwo urukundo rugaragara mu magambo gusa, ahubwo rugaragara no mu bikorwa. So guys, reka nkuhe nk'urugero. Ubu ngubu uragiye ubwira umutipe ati, cyangwa se umukobwa wabwiye nti ndagukunda, ejo ku ruhande ubonye undi muntu, dufite umukunzi cyangwa wapi ntawe, ukaba umuhaye nimero. Ubwo se urumva uba uri mu rukundo? Wowe umeze nyine nk'uri kwinjoyinga, nta nubwo uzi urukundo ngo ni ibiki. By the way nyine ni ibintu urimo kumva ko uri mu isi yawe tu, ntabwo uzi ngo ibyo urimo ni ibiki. So guys, tujye dusobanukirwa ikintu icyo ari cyo. Nimba uzi ngo uri mu rukundo, sobanukirwa koko nimba uri mu rukundo cyangwa se urimo urabikinamo. Hari igihe ujya n'umuntu mu rukundo, wowe wumva uri kubyoyenga cyangwa se urimo urabikinamo, ariko wari sérieux cyane. Kandi umuntu uri sérieux mu rukundo, inshuti yanjye, ntukamumenyere. So guys, njye mba mbarabura, murabizi, ndi Umugisha nyawe. Kora hasi handitse subscribe kugira ngo n'izindi video ujye ubasha kuzibona mu ba mbere. Ndabakunda cyane, ciao ciao.